Muri ekipe ya Rayon Sport inama irarangiye i Dar es Salaam. Inama yari irimo abayobozi, abatoza ndetse n'abakinnyi. Uti rero bari kwiga ku biki? Iyi nama ndegaruka ku buryo bukomeye cyane, kubera ko habereyemo ibintu bikomeye cyane. Bamwe mu bakinnyi ba Rayon Sport barimo Bigirimana Bedi, Pavier Nzira, abakinnyi Emery Bayisenge aganira n'umutoza cyane ku buryo bukomeye cyane. Nuko aba bakinnyi b'aba senior bakomeye cyane babwiye umutoza ko bagomba kwipangira 11 bazakina na Singida ku munsi wo kuwa gatandatu. Ariko ikindi kintu kiremereye nabwira abakunzi ba Rayon Sport nuko aba bakinnyi b'aba senior bifuza ko, bamaze no kubibwira umutoza, ibintu birakomeye mw'abantu umwe, ibi bintu birakomeye. Babwiye umutoza ko byibuze ku bakinnyi babanje mu kibuga i Kigali kuri match yabanje hagomba guhindukamo abakinnyi bagera kuri bane. Uribaza ngo ni bande? Azizi basa n'abari aho hafi. So rero ndabigarukaho cyane. Ariko ikindi, système nayo ni bimwe mu byari bikubiye muri iyi nama. Umutoza we yari yavuye i Nyarugenge, yatangiye gukoresha imyitozo kuri système isanzwe ya 3-5-2, ariko kuri système naho aha ndabigarukaho cyane. Ubwo ikindi ni uko iyi nama hari harimo ibice bitatu: igice cy'umutoza, icy'abayobozi ndetse n'icy'abakinnyi. Bimwe mu byari biteganyijwe muri iyi nama ni uko bavugaga bati haba ku ruhande rw'abayobozi, ku ruhande rw'abakinnyi, baraza gutoranya abakinnyi 11 ku ruhande rw'umutoza, ku ruhande rw'abayobozi ndetse no ku ruhande rw'abakinnyi, bitoranyemo aba 11 beza. Noneho abo 11 bagire gute? Abo baraza gusanga bagiye bahurizaho, nimba ari Yves Habimana, umutoza yamuvuze, ku buyobozi bamuvuze, ku bakinnyi bamuvuze, agomba guhabwa iki? Umwanya. Abakinnyi barangiza kugenda bahurizaho, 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 baraza kubanza mu kibuga. Ibintu birakomeye, ibintu birakomeye. Abakunzi ba Murera, muzamura imitima. So ariko andi makuru nabwira abakunzi ba siporo, ubwo nanatangiye, Rayon Sport aho icumbitse i Dar es Salaam muri hoteli baherereyemo, nuko harimo manager, akaba ari nawe manager w'iyo hoteli barimo. Basanze ari umutaramu wavuye i Nyarugenge ajya muri iyo hoteli, ariko n'ubundi yaravuye muri zimwe muri hoteli zikomeye cyane, yavuye i Kigali. Uyu mutaramu nawe basanze ari umureyo, basanze ari umureyo ukomeye cyane. Abitwa ba Kabange, abakinnyi bagiye batandukanye batazi Igiswahili, bazi Ikinyarwanda gusa wenda n'Icyongereza, hanyuma baravugana Ikinyarwanda, akababwira ati: "Ushaka ikintu waza ukambwira, nta kibazo." Rayon Sport ntabwo ijya yiburira mw'abantu. Manager wa hoteli ni Umunyarwanda ukomeye cyane, bamukuye i Kigali bamujyana muri iyo hoteli, arimo arahereza buri kimwe cyose buri mukinnyi wa Rayon Sport, icyo agiye akenera cyose amuhereza. Agira ati: "Ukeneye jus?" mu Kinyarwanda. So rero abakinnyi barameze neza. Bimwe mu byo wenda bari kugenda bavuga muri camp aho baherereye muri iyo hoteli, abakinnyi bafite icyizere, icyo ni icya mbere, bafite icyizere. Kandi ikindi, haba ku mutoza, haba ku bayobozi, haba ku bakinnyi, bari kugenda bavuga ko hari amakosa bakoreye i Kigali, ngo hari amakosa bakoreye i Kigali rwose, ngo uburyo bakinye, uburyo bitanze, uburyo bagaragaye mu kibuga nyine, performance nyine, ngo hari ibyo batatanze. Bafite nyine akantu ko kuvuga ngo twatanze bikeya, ati biriya ntabwo ari byo twari dukwiye gutanga. Bavuga ko rwose bazatanga ibyisumbuye ku byo batanze kuri match ibanza yabera i Kigali. Arumva ko ni akantu keza, iyo ni mentalité, icyizere nyine kiba ari cyiza ku mukinnyi. Iyo ufite icyizere biba bishoboka. So rero abakinnyi bari gukubita agatoki ku kandi, bavuga bati Bigirimana Bidi nawe ku myitozo yakoze rwose ni mugege, ni ugwembe, aragenda mwabana umwe. Bigirimana Bedi ni muzima cyane. So rero abakinnyi bafite icyizere, abakinnyi bafite icyizere. Ariko ku mutoza, wenda reka njye no kuri iyi nama. Bamwe mu bakinnyi, nk'uko nabikomojeho, bari kuvuga bati match y'i Kigali abakinnyi babanje mu kibuga 11. Abakinnyi bagiye batandukanye barimo ba Bigirimana Bedi, ba Pavelh Ndzila, bavuga ko 11 yabanjemo i Kigali yari yoroshye. Hari harimo abakinnyi b'abana badafite experience, abakinnyi nyine, Ngo 11 yabanjemo i Kigali yari yoroshye pe. Yari yoroshye kandi koko niko kuri. Rayon Sport uburyo yari ipanze, wabonaga nyine tu wabonaga gutsinda Singida bigoye. Ariko rero ku ruhande rw'abayobozi, ku ruhande rw'abakinnyi, ku mutoza, bakoze inama. Byari n'ibyishimo byose, byari n'ibyishimo, byari ibyishimo bari guhuriza hamwe, bari kuvuga bati: "Turebe icyatuma buri wese, buri mukinnyi wese atanga uruhare rwe." Ndetse ubwo na prime nayo niho yagombaga gutangarizwa, abakinnyi bakamenya gahunda uko zihagaze. So rero, ku makuru ava i Dar es Salaam, umukinnyi wa mbere bifuza ko, bamwe mu bakinnyi ubundi b'aba senior bifuza ko defense ya Rayon Sport igomba kuba ari back four, akaba ari 4-3-3, bagakina système ya kane. Ariko abakinnyi babwiye umutoza ko iriya système ya gatatu batayishaka. Iyo ni indi nkuru mw'abantu mwari nabyibagiwe. Abakinnyi bo bamaze kwibwira umutoza ko rwose iriya système batayishaka, irabavuna cyane. So, ubwo icyo wamenya, umukunzi wa Murera aho uherereye, zamura imitima umubwira ati: "Ngenda hari." Icyo wamenya ni uko abo bakinnyi b'aba senior nakubwiye bavuze bati: "Tugomba guhindura système kuri gatatu, ugashyiraho umusore Prince, umukinnyi wakiniye inamba mu rugamba." Hajya ni inamba mu rugamba, ni inamba ku rugamba, iriya kipe nyine y'Abarundi nyine. Umusore Prince afite experience, ni umukinnyi mukuru akiniye Vital'O. Muri axe umanuremo Youssou Diagne na Emery. Aba ni abakinnyi mwaba, aba ni abakinnyi bakinnye kuri Kariba, ni abakinnyi bakinye na mu match akomeye cyane. Bigirimana Bedi akubwira ati: "Manuramo Emery Bayisenge." Emery Bayisenge yahoze aganira n'umutoza, namubwira uko abibona. Youssou Diagne, abakinnyi barakubwira bati, bamwe mu bakinnyi baravuga bati: "Youssou Diagne ni umukinnyi mwiza, ni umukinnyi umaze hafi ibyumweru bingahe akora imyitozo." Youssou Diagne, bamwe mu bakinnyi baravuga ko Youssou Diagne hari ikintu yabafasha. Abakinnyi nibo bisabiye umutoza ko Youssou Diagne yabanzamo. Ni nyuma y'uko n'abayobozi nabo bari bagize gute, bari bamubwiye bati: "Fata Youssou Diagne umushyire mu kibuga." Abakinnyi, undi mukinnyi bifuza ko yabanzamo, bari kumva uwitwa Serumogo ari yava mu kibuga, hakazamo Kabange. Ubyumva, Kabange akajya kuri kabiri, bagakina système ya 4-3-3, abadefanseri bane, ariko Serumogo ari akaba yavuye mu kibuga. Undi mukinnyi yitwa Azizi Basane. Azizi Basane azabanza mu kibuga. Abakinnyi ngo bakunda ukuntu agira pace, azi kwiruka, azi gutwara ballon. Azizi Basane ngo yabafasha cyane, kandi nanjye niko mbibona. So rero abakinnyi bagiye bahurizaho ni Kabange kuri kabiri, gatatu umusore Prince nk'umukinnyi ufite experience muri axe cyangwa se mu ba défenseur babiri, Youssou Diagne na Emery Bayisenge, abakinnyi bakuru. Youssou Diagne ni umukinnyi muremure. Haba ku ruhande rw'abakinnyi bagenzi be, babona ko Youssou Diagne ngo ari umukinnyi ukwiye kuba abanzamo, akaba yafatanya n'uwitwa Emery Bayisenge. Kuri gatandatu Sefu bamuhurijeho, niwe uhari ukomeye. Kuri nimero 8 barahurizaho uwitwa Richard Ndayishimiye. Kuri nimero 10 bahurizaho uwitwa Tambwe Gloire. Aziz Basane ubwo nawe aba ahari, ndetse na Adama Bakayoko n'uwitwa Bigirimana Abedi. Nyine abo bakinnyi nibo bagiye bahurizamo gake gake. So rero abandi bakinnyi bashobora kuzasimbura cyane mu ba mbere: Sidi Paul Jesus kuri 11, Tony Sekitoga ndetse na Rivaldo nawe ashobora kuzabona umwanya. Urumva, Rushema Chris byanze muri defense nawe ashobora kubona umwanya. Ariko nyine umutoza. Ndetse n'abayobozi, haba n'abakinnyi, baragenda bareba, bagenda bagira gute, bareba 11 bashobora kuzitwara neza cyane.